Murakaza neza kuri Sinayi urahiriwe nkuko mubizi dutangira dusenga kugira ngo tuyoborwe n'Umwuka Wera kugira ngo Yesu Kristo atugirire neza. Murakoze cyane kubwo Imana yabarinze kubwo uyu munsi ku itariki 19 zo kwa kabiri. Tubifurije ukwezi kwiza, amahirwe n'umugisha. Rero twatangira dusenga. Murakoze, murakaza neza kuri Sinayi urahiriwe. Uwiteka Mana Nyiringabo, turagushimiye kuko uri mategeka bigakomera. Turakwinginze tuyoborwe nawe, dore uyu murimo n'uwawe, kandi waraduhamagaye kugira ngo tubwirize Abayisilamu, Abangelikani, abari bo bose babashe kuba bagusobanukirwa, babashe kuba bakumenya kuri Imana isumba byose. Niwe waremye amazi, niwe waremye umuntu, niwe waremye Mwami. Ibyo turebesha amaso bikadutera ubwoba. Urakoze Yesu Kristo, kubw'izina ryawe tuyoborwe n'Umwuka Wera. Amen. Uko ushaka Yesu. Amen. Ya kubw'uyu munsi turi kumwe na Pastor Alpha, akaba ari uri bubwirize mu rurimi rw'Igifaransa. Benshi nzi neza ko mutarwumva, ariko benshi Imana irarubasobanurira kubera ko isobanurira nibiragi bikayimenya. Murakaza neza, murakoze. Amen. Ya Pastor kabakura muri Egiputa, bari bananiwe, noneho ubwo yamaze kubambukana bageze hakurya y'inyanja. Wagera hakurya y'inkombe, barangije batangira kubaza Mose ko dufite inyota n'inzara. Mose ngarababaza, mukumbiye kurya iki? Ko muvuye mu buretwa, mwari murushye, babakubitaga iminyururu, babikorezaga imizigo iruta imbaraga zanyu, none mwifuza ngo kurya iki? Maze ngo Mose akimara kubabaza, ngo Mose ngo Imana iramubwira ati bishishe neza ngo bifite inyama. Ngo Imana ngo yongera kubakorera ikindi gitangaza gikomeye cyane, ngo muri uwo mugoroba ngo barishima, ngo ibyo kurya biraza, ngo barotsa inyama bararya, ngo baravuga ngo Imana ni iy'Abisirayeli. Uhereye ako kanya ngo bavuza amakondera n'amahembe, bavuga ngo Imana ishoboye byose. Ngo zigwa mu mazi, ngo inyanja ngo ijye yamibamira, ngo ku buryo ngo nta n'uwigeze agaragara ku nkombe. Ngo maze kubamira, ngo Imana ngo bariya bari iki? Abana b'Imana. Rero nawe aka kanya ushobora gutangariza uwari wihebye, ukamubwira ko nawe ari ubwoko bw'Imana. Umenya ko uri umukire cyangwa uri umukene cyangwa urwaye, gusa we yifuza ko wamwakira mu buzima bwawe, yifuza ko wamwakira mu mateka yawe, yifuza ko wamwakira muri history y'ubuzima bwawe. Murakoze cyane. Turi mu mwanya wo kwiyegereza Pastor Alpha agira icyo ababwira. Nkamwe mufite inyota kuri Sinayi urahiriwe, kugira ngo mwese mubashe kwambara imbaraga ziruta izindi. Hari imbaraga zimira izindi, zamize ingabo za Farawo zikahirigita burundu. Premièrement, je suis Basengez Alpha. Je suis congolais comme il faut. À ce moment-ci, nous devrons dialoguer, soit nous devrons lire ou soit parler à propos de la parole de Dieu. Gloire soit avec tous. Amen. Amen. Comme d'habitude, je vais lire dans le livre d'Apocalypse des Jean, chapitre 1, verset 1. Je me souviens les jours que Jean il était cuit dans un tonneau d'huile et on lui a jeté dans une île de Patmos pour montrer à ses serviteurs les choses qui doivent arriver bientôt, et qu'il a fait connaître par l'envoi de son ange à son serviteur Jean. Celui-ci, Jean, a attesté la parole de Dieu et les témoignages de Jésus. C'est donc tout ce qu'il a vu, les a testés. Here, celui qui lit, et ceux qui entendent les paroles de la prophétie, et ceux qui entendent les paroles de la prophétie,
et qui garde les choses qui sont écrites, car le temps est proche. Jean aux 7 églises qui sont en Asie. Ce verset, ce chapitre et ce verset, que la grâce et la paix vous soient données de la part, vous soient multipliées, vous soient données de la part, et qui garde les choses qui sont écrites, car le temps est proche. Jean aux 7 églises qui sont en Asie, qui était et qui vit, et de la part de cet esprit qui sont devant son trône, et de la part de Jésus-Christ, les témoins fidèles, les premiers nés des morts, et les princes des rois de la terre, à celui qui nous aime, qui nous ont délivrés de nos péchés par son sang, et qui a fait de nous un royaume de sacrificateurs pour Dieu son Père. À lui soit la gloire et la puissance au siècle des siècles. Amen. Amen. Voici, il vient avec les nuées, et tout œil les verront, même ceux qui l'ont percé, et toutes les tribus de la terre se lamenteront à cause de lui. Oui, Amen. Amen. Moi, Jean, persévérance en Jésus. J'étais dans l'île appelée Patmos à cause de la parole de Dieu et du témoignage de Jésus. C'est donc tout ce qu'il a vu. Le témoignage de Jésus. Je fus saisi par l'Esprit au jour du Seigneur et j'entendis derrière moi une voix forte comme le son d'une trompette qui disait: ce que tu vois, écris-le dans un livre et envoie-le aux 7 églises. Premièrement, c'est à Éphèse, à Smyrne, à Thyatire, à Pergame, à Sardes, à Philadelphie et à Laodicée. Et je me retournais pour savoir quelle était la voix qui me parlait. Et après m'être retourné, j'ai vu 7 chandeliers d'or. Et au milieu de 7 chandeliers d'or, quelqu'un qui ressemblait à un fils d'homme, vêtu d'une longue robe et ayant une ceinture d'or sur la poitrine. Et sa tête et ses cheveux étaient blancs comme de la laine blanche, comme de la neige. À ce moment-ci, c'est que je vais parler les gens qui nous ou soit les gens qui nous délivrent. Les mots Sinaï, c'est le mot, les dieux qui a délivré les péchés des gens du monde. Amen, amen. Ya, murakoze cyane kabisa. Umunsi twari twabateguriye kabisa ubutumwa bwiza cyane buri mu Gifaransa. Ndishimye cyane uburyo umuvandimwe wacu wabagejeho neza cyane kandi turabakunda n'umutima wose. Nkuko mubizi murongera kutubona mu kandi kanya ndi kumwe na Pastor Theo yari yagiye kubwiriza ahantu kure cyane Donium, ariko nibwo akitugeraho. Ndishimye cyane kuba hageze natwe. Urahiriwe. Amina. Amazina nitwa Niyo Theo. Ndashima Imana ibintu byinshi yagiye inkorera. So nge rero nkunda kuririmba, mu mpano mfite cyane, impano nkunda cyane niyo kuririmba, ariko uyu munsi nishifuje ko turirimba ururimi rw'Ikigande. Amina, amina. Indimi zose zihimbaza iki? Uwiteka. Amina. Haleluya. Haleluya. Wedusaba, wedusaba, wedusaba Mukama ulira, wedusaba
wedusaba mukama uria wedusaba mukama uria wedusaba mukama uria. Heri ni jina, Yesu. heri ni jina, Heri ni jina. heri ni jina la Yesu. Oh, heri ni jina, Heri ni jina. Heri ni jina Yesu. heri ni jina la Yesu. Heri ni jina Yesu. Hallelujah. Amen, amen, amen. Heri ni jina, Oh, heri ni jina. heri ni jina, Heri ni jina. heri ni jina la Yesu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Heri ni heri jina. ni jina, heri ni jina, Heri ni jina. heri ni jina. Heri ni jina. Bwana asifiwe. Bwana Yesu. Oh Yesu, haleluya, Haleluya. amen, Haleluya. amen. Bwana Yesu asifiwe. Usiyeshindwa, Siwezi shindwa. wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, Siwahi shindwa, wewe ni Mungu. usiyeshindwa, Takufungulia njia, usiyeshindwa, takusimamia. wewe ni Mungu. Yeye ni Mungu. Yeshindwa. Amen. Amen. Pastor. Asante sana Theo. Yesu. Asiyeshindwa Yesu. Yesu nta munsi n'umwe azatsindwa. Ndishimye cyane ku makuru utanze. Bana ba Isiyoni, bana bisumba byose, ngo Yesu nta munsi azigera ananirwa ibibazo byawe, nta munsi azigera ananirwa uburwayi bwawe. Ubwo bagutuka ngo bakakwegezayo ngo ntabwo wumva ngo uri umukene, Yesu aze kubikira hano, aje kukwambika ubwiza bwawe, ngo yamennye amaraso menshi Gologota, ngo kugira ngo aka kanya izina ryawe ryemezwe nka Pastor Theo, ngo arisiyeho, ngo akwemeze ko yaguhamagaye kwikorera ibyo yavuze. Nta n'umwe uteze kukuruhura ku musaraba wawe, ni wowe wenyine wo kuwikorera, kuko ngo hari benshi bagusukuma ngo gerayo uranuka ngo nta n'umwana afite wo kwambara. None ariko Yesu aze kukumara inyota, Yesu aze kukwereka ko abagucyaha nta rubanza bakigufiteho Pastor. Imana igumye iguha amavuta yo kuririmba, uririmba indirimbo zikomeye nko mu bukwe bwabereye Kanani. Ikani ngo hageze ngo Mariya arababwira uti ngo muzi n'ibindi, ngo umwana wanjye nahagera ngo muhame muceceka, ngo mufunge ururimi, ngo mureke akora ibyo yifuza, ngo mureke umukwe mukuru ngo ategeke, ngo arangije mama aramaze ngo dukora iki, ari wowe, ngo barikana banywa ibyo kurya, ngo baranywa, ngo barishima, ngo bamaze kwishima bambara ubwiza bwa Yesu Kristo, ngo maze ngo amashati bakuramo n'amakote, ngo baravuga ati muhinzire umukwe atambuke. Ngo kubera iki? Ngo bize ibyo Mariya yababwiye, ngo bize ibyo mama wa Yesu yababwiye, ngo arababwira ngo nyamara ngo niyinjira ngo mwami muceceka. Ngo maze umukwe mukuru agira icyo ategeka, ngo maze yinjiye arategeka, ngo Mana y'Isiraheli, ngo data wowe urahera, ngo wigaragaze mu bukwe bw'ikana, ngo maze ngo birataha. Rero uyu munsi icyo nabateguriye nk'icyigisho, mureke dusome ijambo ry'Imana. Nibyo kurya bikomeza ubugingo. Murakoze cyane. Asante sana bakunzi ba Yesu Kristo, bakunzi b'umusaraba. Tugiye gusoma mu Migani 29 umurongo wa mbere, handitswe ngo ucyawa kenshi agashinga ijosi azavunagurika atunguwe ntakizamukiza. Iyo abakiranutsi bagwiriye abantu barishima, ariko iyo hategeka umunyabyaha abantu bacura
imiborogo. Uzabirebe iyo umunyabyaha ayobora mu gihugu haba inzara, haba uburetwa bukomeye, nta muntu wumvikana n'abandi. Urugero, reba mu gihugu cyo muri Egiputa uburyo Farawo yari ayoboresha igituza, agara gutya nka Goliyati, avuga ngo munzanire ari amabuye, maze ubwoko bw'Imana bugaterura ayo mabuye bukarya ibiryo bipimye mu kiganza. Kandi twarahawe byose, ubutwari bw'Imana twarabuhawe n'Imana isumba byose. Gatatu bakatubwira ngo ukunda ubwenge anezeza se, ariko ubona n'abamaraya yiya ibintu bye. Nyine iyo utangiye kwegera abamaraya b'abagore babashukanye, utangira gutanga nako wari wambaye, imyenda yawe, telefone, utuntu twose tugashira, Satani akakwandarika. Rero nitube gutyo, ahubwo dutangaza ubwami bw'Imana bukwiye, tuvuga ukuri. Baba pasiteri b'indamu ngo nyoherereza amafaranga ngo kora ibi, kwa Yesu si bibayo. Yesu ashaka abafite umwuka wera. Urumva? Tuvuga ijambo ry'Imana riturimo, dukoreshwa n'Imana isumba byose. Kandi Imana igumye tuyobore. Kandi haranditswe, duhita dusoza bitewe n'umwanya dufite muke, handitswe uti umwami akomeresha igihugu imanza zitabera. Twige kuvuga inkuru nziza ku bantu badutuye, abaturanyi, abashuti bacu. Tureke guharabika inshuti zitarizo, nibwo ubwami bw'Imana buzakomera muri twe. Ariko uhongesha aragatsinda. Arabahonga bagatsinda mu rubanza, bagatanga ruswa. Guhonga ni nka ruswa, kugira ngo nguru urubanza rwawe ugaragare nk'umunyabyaha. Ni ku isi imeze. Rero twirinde, Uwiteka tuyobore kandi aturwanirire, aducira imanza zitabera. Ndabakunda twese, Pastor Arufa, Pastor Theo, tubararikiye ikindi gihe kandi bizaba biryoshye neza cyane. Murakoze cyane, turabakunda cyane. Kandi dusoza dusenga kuri Sinayi urahiriwe, dusoza dusenga. Pastor karibu hapa dusenge, tutangira. Apfuye n'umwami, n'umwami, indimi zose zigeza tura ko Yesu ari umwami. Lugha zote zinaita jina la Yesu. Yesu, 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 n'umwami, Yesu. Yarazutse mu Alifufuka kwa wale wenye wamekufa. Yesu, siku ya tatu akasimama. Indimi zose zigeza le pale lala sale nongola ko Yesu ari umwami. Mungu, Yesu, fungua njia, utusaidie tena leo. Yesu, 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 mfarume wa dunia, fungua njia zetu. Tunafunga tena nguvu za waganga, tunafukuza umaskini katika jina la leo. Yesu, uturwanirire kandi udufashe. Twe turi abana bawe, turi ubwoko bwawe. Duhagaze ku musozi Sinayi urahiriwe, kuko nawe uzahagarara ku musozi wera atarakwizeye. Yesu Kristo, turakwinginze udufungurire inzira. Benshi iyo batangira babona bikomeye, ariko Yesu Kristo twe biroroshye, kuko twamaze kumenya ubwiza bwawe. Twabonye amaraso yamenye ku musaraba, niyo mpamvu twaciye bugufi, tumenya kuri umwami wacu ibihe byose. Uyu munsi nshobora kuba mari cyangwa ejo simare, ariko narakwinginze Yesu Kristo, uzatube bugufi haba no mu rupfu, uzatugaragarire. Hari benshi bazayibona bakabona ko ari nk'imikino, ariko turi gusevinga ubuzima bwacu mu bwami bwa Yesu Kristo. Turi guhabwa umugisha. Waravuze ngo ubugingo bwanyu nimubuzane mu busevinge, ahatagera imiswa, ahatagera ibisamba, ahatagera ibimonyo. Yesu, tugoye ubuzima bwacu kugira ngo dusevinge tera. Yesu, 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 dufungurire umugisha, turwanirire, duhagararire. Zamura ibendera rya Sinayi urahiriwe, zamura ibendera ku musozi we wera. Turwanirire, turahagaritsa indwara mu mubiri yacu uyu munsi mu izina rya Yesu. Ubukene bw'inzara, Yesu, Yesu, mweretse uriya mugabo uduhemba nk'iki nakize, nka bwa bwoko bwa Farawo, nka bwa bwoko bw'Abayisiraheli. Yesu, Yesu, Yesu,
Yesu ndakanyaga imitsi y'umutima rema defaisai ndahamagara ndadekarara kuri uyu musozi kugira ngo tugirire neza none n'iteka ryose amen bibuka ushaka Yesu Kristo urakaza neza kuri Sinayi urahiriwe nkuko mubizi dutangira dusenga kugira ngo tuyoborwe n'umwuka wera kugira ngo Yesu Kristo atugirire neza murakoze cyane kubwo Imana yabarinze kubw'uyu munsi ku itariki 19 zo kwa kabiri tubifurije ukwezi kwiza amahirwe n'umugisha rero twatangira dusenga murakoze murakaza neza kuri Sinayi urahiriwe Uwiteka Mana nyiringabo turagushimiye kuko uri Imana tegeka bigakomera turakwinginze tuyoborwe nawe dore uyu murimo n'uwawe kandi waraduhamagaye kugira ngo tubwirize abayisilamu abanjelikani abari bo bose babashe kuba bagusobanukirwa babashe kuba bakumenya kuri Imana isumba byose niwe waremye amazi niwe waremye umuntu niwe waremye mwami ibyo turebesha amaso bikadutera ubwoba urakoze Yesu Kristo kubw'izina ryawe tuyoborwe n'umwuka wera amen uko ushaka Yesu Amen. kubw'uyu munsi turi kumwe na Pastor Alpha akaba ari uri bubwirize mu rurimi rw'igifaransa benshi nzi neza ko mutarwumva ariko benshi Imana irarubasobanurira kubera ko isobanurira n'ibiragi bikayimenya murakaza neza murakoze Amen. Pastor kabakura muri Egiputa bari bananiwe noneho ubwo yamaze kubambukana bageze hakurya y'inyanja wagera hakurya y'inkombe barangije batangira kubaza Mose ko dufite inyota n'inzara Mose ngarababaza mukumbuye kurya iki ko muvuye mu buretwa mwari murushye babakubitaga iminyururu babikorezaga imizigo iruta imbaraga zanyu none mwifuza ngo kurya iki maze ngo Mose akimara kubabaza ngo Mose ngo Imana iramubwira ati bishishe neza ngo bifite inyama ngo Imana ngo yongera kubakorera ikindi gitangaza gikomeye cyane ngo muri uwo mugoroba ngo barishima ngo ibyo kurya biraza ngo barotse inyama bararya ngo baravuga ngo Imana ni iy'Abisirayeli uhereye ako kanya ngo bavuza amakondera n'amahembe bavuga ngo Imana ishoboye byose ngo zigwa mu mazi ngo inyanja ngo ijya yamibamira ngo ku buryo ngo nta n'uwigeze agaragara ku nkombe ngo maze kubamira ngo Imana ngo bariya bari iki abana b'Imana rero nawe aka kanya ushobora gutangariza uwari wihebye ukamubwira ko nawe ari ubwoko bw'Imana umenya ko uri umukire cyangwa uri umukene cyangwa urwaye gusa we yifuza ko wamwakira mu buzima bwawe yifuza ko wamwakira mu mateka yawe yifuza ko wamwakira muri history y'ubuzima bwawe murakoze cyane turi mu mwanya wo kwiyegereza Pastor Alpha agira icyo ababwira nkamwe mufite inyota kuri Sinayi urahiriwe kugira ngo mwese mubashe kwambara imbaraga ziruta izindi hari imbaraga zimira izindi izamiza ingabo za Farawo zikahirigita burundu Premièrement, je suis Basengez Alpha. Je suis congolais comme il faut. À ce moment-ci, nous devrons dialoguer, soit nous devrons lire ou soit parler à propos de la parole de Dieu. Gloire soit avec tous. Amen. Amen. Comme d'habitude, je vais lire dans le livre d'Apocalypse des Jean, chapitre 1, verset 1. Je me souviens les jours que Jean il était cuit dans un tonneau d'huile et on lui a jeté dans une île de Patmos pour montrer à ses serviteurs les choses qui doivent arriver bientôt et qu'il a fait connaître par l'envoi de son ange à son serviteur Jean. Celui-ci, Jean, a attesté la parole de Dieu et les témoignages de Jésus. C'est donc tout ce qu'il a vu, les a testés.
Here, celui qui lit, et ceux qui entendent les paroles de la prophétie, et ceux qui entendent les paroles de la prophétie, et qui gardent les choses qui sont écrites, car l'état est proche. Jean aux 7 églises qui sont en Asie. Ce verset, ce chapitre et ce verset, que la grâce et la paix vous soient données de la part, vous soient multipliées, vous soient données de la part, et qui garde les choses qui sont écrites, car l'état est proche. Jean aux 7 églises qui sont en Asie, qui était et qui vient, et de la part de cet esprit qui sont devant son trône, et de la part de Jésus-Christ, les témoins fidèles, les premiers des morts, et les princes des rois de la terre, à celui qui nous aime, qui nous a délivrés de nos péchés par son sang, et qui a fait de nous un royaume des sacrificateurs pour Dieu son Père. À lui soit la gloire et la puissance au siècle des siècles. Amen. Amen. Voici, il vient avec les nuées, et tout œil les verront, même ceux qui l'ont percé, et toutes les tribus de la terre se lamenteront à cause de lui. Oui, Amen. Amen. Moi, Jean, persévérance en Jésus. J'étais dans l'île appelée Patmos à cause de la parole de Dieu et du témoignage de Jésus. C'est donc tout ce qu'il a vu. Témoignage de Jésus. Je fus saisi par l'Esprit au jour du Seigneur, et j'entendis derrière moi une voix forte comme le son d'une trompette qui disait: ce que tu vois, écris-le dans un livre et envoie-le aux 7 églises. Premièrement, c'est à Éphèse, à Smyrne, à Thyatire, à Pergame, à Sardes, à Philadelphie et à Laodicée. Et je me retournais pour savoir quelle était la voix qui me parlait. Et après m'être retourné, j'ai vu 7 chandeliers d'or. Et au milieu de 7 chandeliers d'or, quelqu'un qui ressemblait à un fils d'homme, vêtu d'une longue robe et ayant une ceinture d'or sur la poitrine. Et sa tête et ses cheveux étaient blancs comme de la laine blanche, comme de la neige. À ce moment-ci, c'est que je vais parler les gens qui nous ou soit les gens qui nous délivrent. Les mots Sinaï, c'est le mot, les dieux qui a délivré les péchés des gens du monde. Amen, amen. Ya, murakoze cyane kabisa. Umunsi twari twabateguriye kabisa ubutumwa bwiza cyane buri mu Gifaransa. Ndishimye cyane uburyo umuvandimwe wacu wabagejeho neza cyane, kandi turabakunda n'umutima wose. Nkuko mubizi murongera kutubona mu kandi kanya, ndi kumwe na Pastor Theo, yari yagiye kubwiriza ahantu kure cyane Donium, ariko nibwo akitugeraho. Ndishimye cyane kuba hageze natwe. Urahiriwe. Amina. Amazina nitwa Niyo Theo. Ndashima Imana ibintu byinshi yagiye inkorera. So nge rero nkunda kuririmba, mu mpano mfite cyane, impano nkunda cyane niyo kuririmba, ariko umunsi nishifuje ko turirimba ururimi rw'ikigande. Amina, amina. Indimi zose zihimbaza iki? Uwiteka. Amina. Haleluya. Haleluya. We dusaba, we dusaba,
dusaba Mukama urira, we dusaba Mukama urira, we dusaba Mukama urira, Mukama urira. Heri ni jina, heri ni jina, Heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Oh, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina Yesu, heri ni jina la Yesu. heri ni jina Yesu. Hallelujah. Amen, amen, amen. Heri ni jina, Oh, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Heri ni heri jina, ni jina, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina. Bwana asifiwe. Bwana Yesu. oh Yesu. Hallelujah. Haleluya, Amen. haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usiyeshindwa, Siwezi shindwa. wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, Siwaishindwa, wewe ni Mungu. usiyeshindwa, Takufungulia njia, usiyeshindwa, takusimamia. wewe ni Mungu. Yeye ni Mungu. Yeshindwa. Amen. Amen. Pastor. Asante sana Theo. Yesu. Asiyeshindwa Yesu. Yesu nta munsi n'umwe azatsindwa. Ndishimye cyane ku makuru utanze. Bana ba Isiyoni, bana bisumba byose, ngo Yesu nta munsi azigera ananirwa ibibazo byawe, nta munsi azigera ananirwa uburwayi bwawe. Ubwo bagutuka ngo bakakwegezayo ngo ntabwo wumva ngo uri umukene, Yesu aze kubikira hano, aje kukwambika ubwiza bwawe, ngo yamennye amaraso menshi Gologota, ngo kugira ngo aka kanya izina ryawe ryemezwe nka Pastor Theo, ngo arisiyeho, ngo akwemeze ko yaguhamagaye kwikorera ibyo yavuze. Nta n'umwe uteze kukuruhura ku musaraba wawe, ni wowe wenyine wo kuwikorera, kuko ngo hari benshi bagusukuma ngo gerayo uranuka ngo nta n'umwe afite wo kwambara. None ariko Yesu aze kukumara inyota, Yesu aze kukwereka ko abagucyaha nta rubanza bakigufiteho. Pastor, Imana igumye guha amavuta yo kuririmba, uririmba indirimbo zikomeye nko mu bukwe bwabereye Kanani. Ikani ngo hageze ngo Mariya arababwira uti ngo muzi n'ibindi, ngo umwana wanjye nahagera ngo muhame muceceka, ngo mufunge ururimi, ngo mureke akora ibyo yifuza, ngo mureke umukwe mukuru ngo ategeke, ngo arangije mama aramaze ngo dukore iki, hari wowe, ngo barikana banywa ibyo kurya, ngo baranywa, ngo barishima, ngo bamaze kwishima bambara ubwiza bwa Yesu Kristo, ngo maze ngo amashati bakuramo n'amakote, ngo baravuga ati muhinzire umukwe atambuke. Ngo kubera iki? Ngo bize ibyo Mariya yababwiye, ngo bize ibyo mama wa Yesu yababwiye, ngo arababwira ngo nyamara ngo niyinjira ngo mwami muceceka. Ngo maze umukwe mukuru agira icyo ategeka, ngo maze yinjiye arategeka, ngo Mana y'Isiraheli, ngo data wowe urahera, ngo wigaragaze mu bukwe bw'ikana, ngo maze ngo birataha. Rero uyu munsi icyo nabateguriye nk'ikigishwa, mureke dusome ijambo ry'Imana. Nibyo kurya bikomeza ubugingo. Murakoze cyane. Asante sana bakunzi ba Yesu Kristo, bakunzi b'umusaraba. Tugiye gusoma mu Migani 29 umurongo wa mbere, handitswe ngo ucyawa kenshi agashinga ijosi azavunagurika atunguwe
nta kizamukiza. Iyo abakiranutsi bagwiriye abantu barishima, ariko iyo hategeka umunyabyaha abantu bacura imiborogo. Uzabirebe, iyo umunyabyaha ayobora mu gihugu habayo inzara, haba uburetwa bukomeye, nta muntu wumvikana n'abandi. Urugero, reba mu gihugu cyo muri Egiputa uburyo Farawo yari ayoboresha igituza, agara gutya nka Goliyati, avuga ngo munzanire ari amabuye, maze ubwoko bw'Imana bugaterura ayo mabuye bukarya ibiryo bipimye mu kiganza. Kandi twarahawe byose, ubutware bw'Imana twarabuhawe n'Imana isumba byose. Gatatu, bakatubwira ngo ukunda ubwenge anezeza se, ariko ubona n'abamaraya yiya ibintu bye. Nyine iyo utangiye kwegera abamaraya, b'abagore babashukanye, utangira gutanga nako wari wambaye, imyenda yawe, telefone, utuntu twose tugashira, Satani akakwandarika. Rero nitube gutyo, ahubwo dutangaza ubwami bw'Imana bukwiye, tuvuga ukuri. Baba pasiteri b'indamu ngo nyoherereza amafaranga ngo kora ibi, kwa Yesu si bibayo. Yesu ashaka abafite umwuka wera. Urumva? Tuvuga ijambo ry'Imana riturimo, dukoreshwa n'Imana isumba byose. Kandi Imana igumye tuyobore. Kandi haranditswe, duhita dusoza bitewe n'umwanya dufite muke, handitswe uti umwami akomeresha igihugu imanza zitabera. Twige kuvuga inkuru nziza ku bantu badutuye, abaturanyi, abashuti bacu. Tureke guharabika inshuti zitari zo, nibwo ubwami bw'Imana buzakomera muri twe. Ariko uhongesha aragatsinda. Arabahonga bagatsinda mu rubanza, bagatanga ruswa. Guhonga ni nka ruswa, kugira ngo nguru urubanza rwawe ugaragare nk'umunyabyaha. Ni ku isi imeze. Rero twirinde, Uwiteka tuyobore kandi aturwanirire, aducira imanza zitabera. Ndabakunda twese, Pastor Arufa, Pastor Theo, tubararikiye ikindi gihe kandi bizaba biryoshye neza cyane. Murakoze cyane, turabakunda cyane. Kandi dusoza dusenga kuri Sinayi urahiriwe, dusoza dusenga. Pastor karibu hapa dusenge, tutangira. Apfuye n'umwami, n'umwami, indimi zose zigeza tura ko Yesu ari umwami. Lugha zote zinaita jina la Yesu. Yesu, Umwami, Yesu, Yesu, n'umwami, Yesu. Yarazutse mu Alifufuka kwa wale wenye wamekufa. Yesu, siku ya tatu akasimama. indimi zose zigeza Le pale lala sale nongola. ko Yesu ari umwami. Mungu, Yesu, fungua njia. Utusaidie tena leo. Yesu, Yesu, Yesu mfarume wa dunia. Fungua njia zetu. Tunafunga tena nguvu za waganga. Tunafukuza umaskini katika jina la leo Yesu. Uturwanirire kandi udufashe. Twe turi abana bawe, turi ubwoko bwawe. Duhagaze ku musozi Sinayi urahiriwe, kuko nawe uzahagarara ku musozi wera atarakwizeye. Yesu Kristo, turakwinginze udufungurire inzira. Benshi iyo batangira babona bikomeye, ariko Yesu Kristo twe biroroshye kuko twamaze kumenya ubwiza bwawe. Twabonye amaraso amenye ku musaraba, niyo mpamvu twaciye bugufi tumenya ko uri umwami wacu ibihe byose. Uyu munsi nshobora kuba mari cyangwa ejo simare, ariko narakwinginze Yesu Kristo uzatube bugufi haba no mu rupfu, uzatugaragarire. Hari benshi bazayibona bakabona ko ari nk'imikino, ariko turi gusevinga ubuzima bwacu mu bwami bwa Yesu Kristo. Turi guhabwa umugisha. Waravuze ngo ubugingo bwanyu nimubuzane mu busevinge, ahatagera imiswa, ahatagera ibisambo, ahatagera ibimonyo. Yesu, tugoye ubuzima bwacu kugira ngo dusevinge tera. Yesu, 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 dufungurire umugisha, turwanirire, duhagararire. Zamura ibendera rya Sinayi urahiriwe, zamura ibendera ku musozi we wera. Turwanirire, turahagaritsa indwara mu mubiri yacu uyu munsi mu izina rya Yesu. Ubukene bw'inzara, Yesu, Yesu, mweretse uriya mugabo uduhemba nk'iki nakize, nka bwa bwoko bwa Farawo, nka bwa bwoko bw'Abayisiraheli. Yesu, Yesu, Yesu,
ndakenyaga imitsi y'umutima rema defayisayi ndahamagara ndadekarara kuri uyu musozi kugira ngo tugirire neza none n'iteka ryose amen bibuka ushaka Yesu Kristo.